Rayon Sports isoje imyitozo kuri uyu mugoroba ku kibuga cya Nzove iri kwitegura umukino wa shampiyona igomba kuzakinamo n'ikipe ya Mukura Victory Sport ku munsi wo kuwa gatandatu. Iyi ni Viva Rayon Sports TV, kanda subscribe imbere na mbere kugira ngo ubashe kubona amakuru atandukanye yose tukugezaho ibintu bigende neza. Njyewe ndi Tuyishime Gerbert. Ushobora kwibaza ngo imyitozo ya Rayon ihagaze ute? Twari tumaze iminsi tudasura iyi ekipe mu myitozo ngo turebe uko bimeze, gusa muratwihanganira nanone ishusho ry'uyu munsi ntago byakunze ko turigaragaza ahanga kuri Viva Rayon Sports TV bitewe n'ubusabe cyane cyane bw'abatoza ba Rayon Sports, ariko kuba tutemerewe kurigaragaza ntago byatuma nanone tutababwira uko iyi myitozo yifashe, umwuka muri ekipe uko bimeze, sabakinnyi badahari nibande, umutoza se yahageze bimeze bite. Ikintu cy'ambere uramenya nuko ubu ngubu Rayon Sports mu myitozo ifite ibikoresho bishyashya by'imyitozo, ibikoresho bisa neza cyane rwose. Reka dushimire kwisa na Skol muri rusange batekereza kuri Rayon Sports bakayigenera ibikoresho bigiye bitandukanye, harimo nyene of course amakits cyangwa se imyenda y'imyitozo bakoresha, hakaba harimo amashwazibre, ni aya majiri baba bambaye mu myitozo, harimo imipira igitandukanye, harimo ibikoresho byongera imbaraga, harimo ibikoresho byo gusimbuka inziga n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. Urabona ko ni ibintu bisa neza cyane mu myitozo ya Rayon Sports. Ubwo icyo nicyo nari impereyeho nabonye ubwo nageraga mu Nzove kuri uyu mugoroba. Hanyuma ikindi gihari uretse abakinnyi bakiri muri ekipe y'igihugu Amavubi ubu ngubu bari mu rugendo berekeza ahangaha I Kigali, ariko abandi bose barahari ukuyemo Majarewa. Ubwo nuvuga ko abakinnyi batari mu myitozo ya Rayon hari hari Muhire Kevin Runi ari mu Mavubi, hari Iraguha Haji ari mu Mavubi, hari undi ninde, ni batatu bari mu Mavubi, hari Tuyisenge Arisene Tuguma, abo batatu bari mu Mavubi. Hanyuma bahari badahari ni Aruna Musamajyariwa uri kugeza n'uyu munsi wa none ikipe ya Rayon Sports ngo ntabwo izaherereye ntahagaze, yarongeye atakazi. Ibyo ko yarataye akazi inshuro ya mbere bikaganirwaho bikana discussingaho kenshi cyane, kuri ubu ngubu yarongeye agatabyeruye tuganira n'abayobozi ba ekipe batubwiye ko batazi impamvu ye, batubwira ko batazi n'impamvu atari mu myitozo y'ikipe ya Rayon Sports. Abo nibo bakinnyi badahari, nta wundi mukinnyi udahari kubera impamvu zarizo zose, abandi bose barahari bari mu myitozo bamize neza. Hanyuma abakinnyi bari kuza cyangwa se bari bagiye muri Swade ibanzamo kuri ubu bari gukina Deka, bakaba bari muri ekipe ya mbere hari Ngendahimana Eric Gasongo, murabizi ko yaratangiye kugaruka neza muri iriya minsi, ariko ubu ngubu ari gukora full training. Bishoboka ko rwose ko bigaragara no kuri match ya Mukura Victory Sport ashobora kuzakina, sinzi niba azabanzamo cyangwa niba azasimbuye, ariko 90% Ngendahimana Eric turangira kumubona agaruka kina. Hanyuma uretse Ngendahimana Eric hari Rudasingwa Prince, uyu nawe ameze neza, yaragarutse nyuma yuko agize ikibazo kuri match ya Musanze mwese munsi ntarirwa ngarukaho, accident yakoze akagongana na Gasongo wa Musanze, nawe ubu ngubu ari muri ekipe ya mbere ari gukora imyitozo muri ekipe ya mbere, ari kugenda agaruka neza, mwegereye ngana nawe rwose yambwiye ko ibintu bimeze neza kandi ko yiteguye gutsinda ibitego byinshi cyane cyane mu mikino ya shampiyona n'imikino y'igikombe cy'amahoro isigaye kugira ngo umwaka w'imikino wa Rayon Sports urangire. Yabona abandi bakinnyi babiri rwose bari mu myitozo ya Rayon Sports. Hanyuma ikindi twavuga muri iyi myitozo ya Rayon nuko umutoza Yurian Met yahageze, ariko ntago ari we wakoresheje imyitozo, yaje areba uburyo ekipe yagaze, areba imyitozo iri gukoreshwa,
ahagaze ku ruhande ndetse nta nubwo yaje gutinda kuri iki kibuga cya Nzove, yarebye imyitozo aganiza abakinnyi gatoya arongera aragenda. Bivuze ko full training ku munsi w'ejo kuwa kane aribwo azayikoresha yuzuye, kuri wa gatatu nabizi ko aribwo yahageze. Ntago yahise akoresha imyitozo, yahageze kuri wa gatatu abanza kugira igihe cyo kuruhuka no guhura na n'ubuyobozi bwa Rayon Sports. Nayo babwiye ko bahuye bakagira imihigo n'imigambi bemezanya abaganiraho basetinga kigomba kuzakorwa muri Rayon Sports, cyane cyane ku mikino itatu y'igikombe cy'amahoro harimo imikino ibiri ya Bugesera bayirenga bakagera kuri finali, ubwo imikino ikaba ibaye itatu. Ibyo ngibyo babiganiriyeho ababiha umurongo. Nyuma yaho rero yahise yerekeza mu kibuga cya Nzove azareba imyitozo abakinnyi bari gukoreshwa, batangiye bakina kati bakora uturiboso bakina igice cy'ikibuga guhana ahantu umupira bigabyemo amakipe, nyuma baza gukina deka nk'iminota 20 ari naho twaboneye ko uyu Ngendahimana bishoboka ko ashobora kuzakina indi mikino yose iri imbere isigaye ya Rayon Sports. Hanyuma ibindi twavuga ntago twabonye cyangwa se ntago navuga ngo nabonye haracyari kare, navuga ngo nabonye abakinnyi 11 bashobora kuzifashishwa by'umwihariko kuri match ya Mukura iri muri weekend kuwa gatandatu. Ntago twari twatangira kubabona kuwa gatanu Rayon Sports igomba kuzarari huye, ubwo bivuze ko imyitozo ya nyuma ya Rayon Sports ni ku munsi w'ejo kuwa kane, hanyuma kuwa gatanu bazabyuka ku isaha y'isatatu bazaba hagurutse Kigali berekeza ihuye ku masaha ya nimugoroba saa kumi zishyira saa kumi n'imwe gutyo cyangwa saa kumi n'ebyiri, kuko ihuye harimo amatara bazayacana bakore imyitozo yoroshye iyo bita décrassage yo kugira ngo ibafashe kugera ku munsi wo kuwa gatandatu bameze neza, kuko urumva mwakoze urugendo bamwe baba bananiwe bagomba kuruhuka, ubwo nyuma y'iyo décrassage bazagenda baryame baruhuke bategereze match yo kuwa gatandatu. Ubwo uko bisa kose imyitozo y'ejo kuwa kane bwo naho biradusaba gusubira mu Nzove tukareba deka uko bizaba bihagaze. Tuzaza hangaha mu kiganiro tubabwira ngo aba bakinnyi uyu n'uyu nibo bazabanza kuri match ya Mukura Victory Sport. Ushobora kumva ko wenda igikombe cyagiye ntacyo imikino ya champion kivuze, kandi Rayon Sports ikaba wumva yashyize imbaraga nyinshi mu gikombe cy'amahoro, mbo buriya gutsinda nabigarutse mu kiganiro nakoze mbere y'iki. Niba uri mu mujyo wo gutsinda, uri mu mujyo nyine wo gutsinda, urasabwa gutsinda imikino imwe kugira ngo igutere imbaraga zo gutsinda indi mikino. Cyangwa se niba uri mu marushanwa abiri rimwe ukaba waravuyemo, ntago biratuma ujenjeka muri indi, urasabwa gushyira imbaraga muri ayo yombi ujye muri momentum yo gutsinda. Niyo mpamvu imikino ya champion isigaye nayo ntago twavuga ko iri meaningless cyangwa se ari nta kisobanuye kuri Rayon Sports. Nayo ni imikino ifite ikisobanuye igomba gukinwa, kandi hakarebwa ko Rayon Sports yatsinda ikanirinda ko APRFC n'ubundi yazatwara igikombe cya shampiyona harimo interval y'amanota menshi APRFC yazaba irusha Rayon Sports. Ubwo rero mureke abafana duherekeze Rayon Sports, turi benshi cyane ku munsi wo kuwa gatandatu bwa abafana nibwo bazahaguruka tuzagihuye tuherekeze ekipe turi benshi cyane. Ugiye kureba ni ko imyitozo yari ihagaze yo kuri uyu mugoroba, detail nuko nguko bihagaze. Nta nubwo ndabatwara umwanya munini rwose kuri uyu mugoroba mbabwira imyitozo y'ejo ya nyuma kuwa kane nibwo tuzafata umwanya uhagije, ndumva tuzaba dufite n'amashusho tuzaba tuyemerewe. Ayo munsi ntago byakunze ko tiyabazanira, ndetse byabaye n'icyifuzo cya benshi ko tutazaya tuzana amashusho y'imyitozo ya ngadiveritere hari ukuntu ayiga, ariko tuzaya tugerageza tunyuzemo
ndebe ko twabereka n'iminota 3 burya ibihagije. Ubwo rero nguko uko byari bihagaze hariya ku kibuga cya Nzove muri uyu mugoroba utabashije kwagera niyo Kirima yari hari. Iyi ni Viva Rayon Sport TV ngewe ndi Tuyishime Jarbere. Niba utarakora subscribe waracitswe. Nicyo giye ni nako kanya. Ibihe byiza.